nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza. Iyi ni Ikosora Radio. Iki kiganiro cyitwa Impano Idasanzwe, aho tugenda tubana n'abahanzi benshi bagiye batandukanye bagaragaza impano zitangaje, yaba izo kuririmba ndetse n'izindi zigiye zitangaje. Uyu munsi rero twifuje kubana n'umuhanzi w'umuraperi bamwita Shami Shainy, aho yatuzaniye indirimbo ye nshya ndetse yavuganye byinshi n'umunyamakuru hano ku Ikosora Radio. Iki ni ikiganiro Shami Shainy yagiranye n'umunyamakuru Benimana Ishimwe ukorera hano kuri Ikosora Radio. Yes, Shami, amakuru ni meza Big Papa, mwebwe mumeze mute? Natwe tumeze neza kabisa, na amahoro. Yeah, for sure. Ikaze ku Ikosora Radio rero muri kuvugana na Ishimwe Benimana. Yeah, Ishimwe Benimana Big Papa, bimeze gute se shawe? Biracamo kabisa, twatekereje turavuga rero reka uyu munsi tuganire na Shami Shainy agire abanyarwanda. Bimeze bite? Shani fresh kabisa, wumve ngo ibintu byose no umutekano na amahoro. Everything's cool, man. Abantu bose bari kugenda bumva indirimbo imbohe ahantu hose agiye hatandukanye. Bimeze bite? For sure, umushire nanjye mushire byaranunguye ukuntu abantu bawakiriye. Ntago ariko nabiteganya gato, nari nzi ko nyari kwa kundi kwacu nk'abandaground dukora ibintu nyine bikagera hafi nyine tu nibirengera ido. Nanjye nagiye kubona nyine mbona yatumbagiye kuriya ubibona tu mushira ahantu hose tu. Yeah, for sure. Ese ni ikihe gitekerezo kiri muri iyi ndirimbo? Ni ukuvuga ngo umushire, igitekerezo cya mbere kirimo already n'izina ryayo rikumvisha nyine umuntu uwo mushire bro, umuntu washize nyine tu, umuntu isi yababaje bro, tushona bakuboro nyine barigeze kugira ibiceri birenze, next time ukaza kongera no karaburiza bitewe n'ibihe wagiye unyuramo, kuryoshya cyane, kwigagisha iki, ugasanga nyine bise bituma uraburiza tu muri ekonomi usubira hasi, kandi none urabizi iyo usubiye hasi subira hasi handi hanyuma yawe wahoze tu, tushona. Yes. Yeah, for sure. Gusa nyine ikaza kongera ikagarura umutima w'umuntu washize, ikamubwira uti sibyo. Umva man, ntago uba ugomba kwiheba nyine nubwo ibintu byose byaba. Nubwo ibyaba ukaraburiza ntago uba ugomba kwiheba, haba hari andi mahirwe yuko nyuma wazongera ugaturiza tu. Yeah, for sure. Kabisa. Ese mu indirimbo yitwa Umushire, ko hari ukuntu uburimo urayivuga bisa nkaho hari ibintu byakubayeho, ese cyangwa se wenda bishobora kuba byarabaye kundi, kuko abahanzi hari igihe afata ikintu akakiyerekezaho ariko bitaramubayeho. Ese indirimbo yaba ishingiye ku nkuru mpamo cyangwa se ari umuntu nguwo ibyo byose yagiye ahura nabyo biri mu indirimbo Umushire? No kuvuga ngo Umushire is inspired by my life bro, kubera ko nyine njye nigeze nanjye kugira ibiceri ku boro. Nyuma biza gushira nyine bitewe no kwa mismanagement, ibintu nyine bigiye bitandukanye tu. Bituma nyine nanjye nsubira hasi, bishoro ndabirira, ndabicembera, ndabisindira, tushona tuzazindi zacu bro. Birangira nyine niki nongeye nsubiye ku isuka, ndebye life nanyuzemo yose bro, itima inspiration yo kwandika Umushire tu. Ndayandika kuko n'ubundi nsanzwe ndi umuraperi. Ndayandika tu, nyishyira muri iriya njyana ya drill nyine, numva nibwo bibaye fresh tu, ndangije ndayitaho tu kuri ubibona kabisa. Yes, none ubona abantu bakira gute ubutumwa buri muri iyi ndirimbo? Kuko nk'abantu bose natwe hari commentaire tuba twaragiye tubona, tukabona none ni indirimbo wumva biri kukujyana cyane. Ese ubutumwa wakira cyangwa se abantu bakubwira uko bayumvishe gute, ni imbaraga bigute? Kubera ko nyine urashona muri na minsi abantu benshi bagiye baraburiza kubera ibishuko bigiye bitandukanye. Nk'umuntu wayumvisha ikamukora ku mutima, urumva nyine hari nka punchline mba naranazemo nk'iraporo ngo banyingingiraga ibibizu
ubimenye yabaye imikungugu tu urasona nyine kwa kuboro ntago bakiri kukwiteza kubera ko kubera kuboro mbere n'iki babaga baza biruka kubera ko wari ufite ibiceri ariko nyine iminwa yarangiza kuba imikungugu nyine urumva nta muntu n'umwe wagaruka tu wowe ubwawe uba wakotoye birenze iminwa yawe iri guhanda iminwa ibiri guhanda kabisa nta tuvuta turiho ngo tuyibobeze ibintu ewana ari wansa niyo uri gukora umuziki wawe ubundi umuziki wawe ushingiye gute nyuma y'umushyire cyangwa n'izindi ndirimbo zindi wagiye ukora ese ku muntu uzumva yakagufashe akavuga Shami Shainy ati bimeze bite niyo ndi kumva Shami Shainy ushingiye kuki ni ukuvuga ngo ahantu biba bishingiye abantu urabizi nyine muri ino minsi bro just tupfa kuririmba ugasanga umuntu akubise track hanze n'iki nta meaning ifite gusa ikintu kiba kirenze sibyo no gukaraga mani no gukaraga story ukayikaraga abafifo bakayumva kumva men ukabatamo nyine n'ibintu by'amasomo bagomba kugenderaho kuko already ari nk'umuntu uba warakotoye ukumva hari nka life yaciyemo nziza nyuma akaza kuraburiza amana ugasanga agize ngo isi mwikaragiyeho akagira ngo arapfuye iki bro ariko nyine uba ugomba kumurabura men ukamubwira ko na nyuma y'ubu buzima hari ubundi bro nk'abantu bizera Bible twebwe turabyemera tu for sure nibihe bikorwa uri gutegura wabwira abakunzi bawe ubu ngubu ni ukuvuga ngo mfite video enye ziri back ahangaha ziri mu gikoni harimo iyo bita riboma harimo iyo freestyle bita knockout harimo n'akagospel nyine ko n'ikindi ndateganya kugatamo gusa n'ejo mfite kuri rising indi boro bita ikimene ewana nayo mfite story yo kuri street nyine tu ewana abapipo banjye bo ewana baraje bari menge kuko ngiye kubataho imizigo myinshi cyane bizabagora guhitamo iyo bakunda tu for sure Shami Shainy rero twaganiriye cyane dushaka noneho uturirimbire ewan duhereze freestyle cyangwa se imwe mu ndirimbo zawe ukunda cyangwa se imwe mu murongo wawe duhereze aka kanya reka narebe ingotemo kuri ya boro y'ikimene igiye gusohoka tu unje gukabyiza inzozi nkava muri trench ngenda nambaye injabari mpaka kuri kechi ninde wamenya agahinda nzaturizi keshi mbese ninde utazi ko umuhijya ahora ahetse bege guhera kuri zeru nshaka guhiga amayisha nacyo nakora ngo ndebe kino nafatisha naho namenera usibya hino singanisha imitego mibi yose mba mbona ari ngifatisha for sure man kabisa iyo ndirimbo turayitegereje turi benshi cyane udusogongejeho uri umwe mu batanze umugisha kuri Ikosora ewana bari kabisa ari kuvuga ati gitegereje I be getting my right. This boy my this is a bitch trip nga bigitero sinangiza trouble no game tam come flex chenkling kuri man since fish up come over your bitches man fish so them patira snitch ni be free band honey inside my pocket mishibenze ko ndebone chino mbanda bugishone gici poze jubo magazine rich madeni manda bahungu na whisky backside ubushete n'ibiti muco muri budahagaze na skills fast time ora nkorera shit ni wava muzaruta kuri whisky atera pick it up bonze mbanza ko kwikira ngetse buru twikina ngata muri huza babwiyumva ngatumuje muri kaga higo nikamuza kwibuda tuze dinero mbakabiri siri ndabahiti babagona bashuzi I play no games cause I got no time, I ain't your lead. Now she's so busy, mango bunny turns up, I ain't your lead. I'm up in the dream, sipping the lane, I ain't your lead. That your ways, I'm moving it, bullet the booth, dog. I play no games cause I got no time, I ain't your lead. Now she's so busy, mango bunny turns up, I ain't your lead. I'm up in the dream, sipping the lane, I ain't your lead. That your ways, I'm moving it, bullet the booth, dog. Ziri shopping, ziri fucked up, jadi panura daily.
Godika dacika wakuriye bejuri stand by kukabari mbibi born ready hasla vinci nikiki nyinshi zigana kijino mituru urugendo ndihuwe rwita gahigo speed ndihoya ndarenze igipimo bishye ndikogana ndabagatera ubuvumba takamira da jibintera inspiration nyinshi no narakimwe pituwe ngihomba no abafana bafata bakabiri fongo dinero mbakubiri zigibuviri hako basimbire iziringi zikurenze hurike nitrike yagege babasula fendo bahempe abishyari nigoga bazindukwe Babylon bakumbuza ifuke ndabahora kumbyinira suke roke bomisa barashimboke mfana bombasi epichon doke ndabasikira barwash batumike I play no games cause I got no time, I ain't your lead. Now she's always in my go bunny chin up, I ain't your lead. I'm up in the dream, sipping the lane, I ain't your lead. That your reason moving the bulletproof down. I play no games cause I got no time, I ain't your lead. Now she's always in my go bunny chin up, I ain't your lead. I'm up in the dream, sipping the lane, I ain't your lead. That your reason moving the bulletproof down. Boy, mfite umutima uboshye ese nobore mbivuge uburyo nabaye umushire inzozi ni nyinshi zazimiye kasi n'imyaka unahonetse ndasaba rurema mbabarire niyite injuru narahiye sinaziraga kwiyumva naziraga kumva ko ndi mukuri sinakozwaga kwiyima sinamenye iminsi burya kari migari umuziki wo mu Rwanda ubona uri gutanga icyo cyizere muri business ndetse no gutanga ubutumwa no kuvuga ngo icyizere cyo kirahari kandi cyinshi kuko umuziki nyarwanda uri kugenda utera imbere urabona nk'ibiteramo bari kugenda batugezaho za Trace Africa za Trace zira boro nyine tu ziri kugenda ziba zitandukanye biriya biboro bigutanga icyizere cyane mu bapeti bakiri gukora umuziki. That's why tugomba kugiye gushyiramo kime tugakora iyo bwabaga mpaka natwe umuziki wacu ugakinwa zahe hose niba n'igihugu twagifata bro twagifata na Afurika tukayifata n'isi yose tukayifata men biracyashoboka cyane so noneho ni iyihe ntego ufite kugeraho mu gufasha abandi bahanzi? Urabona twese cyangwa se abahanzi bamwe na bamwe usanga hari ukuntu bagenda bikoma abandi bahanzi ati hari ukuntu abangaba bamwe na bamwe bakuru bacu ntacyo bari kuzifasha cyangwa nanone n'abageze mu mwuga w'itangazamakuru ugasanga nta kintu bari kugerageza nk'uko tugenda tubibona ibitangazamakuru ndetse n'ibitekerezo bya bamwe mu bahanzi. Ese noneho wowe hari urugamba waba uri kurwana cyangwa se kuvuga ati nubwo ngeze aha ngaha cyangwa se hari ikintu nagezeho nanjye hari ikintu ndi gutegurira abandi bahanzi bari kuzamuka wenda afite narushije kurebayo? ni ukuvuga ngo njyewe ikintu nakongeraho kuri ibyo njyewe karamutse gafashwe nk'uko mba mbiteganya hashinga igistudio kinini cyane gikoreramo abapeti badafite ibiceri kuko muri ino minsi usanga gukora umuziki bihenze bro. Umupeti yagiye gukora audio ugasanga imuhagaze 50k cyangwa se 30 bitewe n'umuproducer yishimira, then usanga gukora video bimuhagaze mu bihumbi birenga 100 bro. Nyine njyewe ikintu mba numva hejuru y'ibyo ngibyo nuko ikirenze nakora nka stu izagifasha nk'abapeti nyine bataragira ibiceri birenze bagifite impano abafasha nabo ibintu byabo bikagera hanze kabisa. Mbere yuko dukomeza tugana ku musozo reka tubanze twumve indirimbo ya Shami Shainy yitwa Umucire. Turagaruka mu kanya.
mfite umutima uboshye ese nabore mbivuge uburyo nabaye umushire inzozi ni nyinshi zazimiye kasi n'imyaka unabonetse ndasaba rurema mbabarire niyite injuru narahiye sinaziraga kwiyumva naziraga kumva ko ndi mukuri sinakozwaga kwiyima sinamenye iminsi burya kari migari sinumvaga kejo yabari njye gacika ndetse nkaribwa n'imikasi naho najeje igisabo nshiduka n'agayamabuye izi bice zikabira imituku bose batimfite iturufu banyenjengeraga ibebesi ubiminwa yabaye imikungugu banyenjengeraga ibebesi ubiminwa yabaye imikungugu barimo mbasi nicyo batasa mbasyo bw'amagazi sinacika intege ngo mpinduke intoki nubwo nabaswe n'ubu buyobe abanjye bobo bambuze inkoni imihanda narijuse nubashyabona kubashye nubahutse abo bandimenye abanjye bobo bambuze inkoni imihanda narijuse nubashyabona kubashye nubahutse abo bandimenye ufata imbago nyagure uyu mutari umwambuke nyagasana mpabarire mbonera inyembe mu cyarire ufata imbago nyagure uyu mutari umwambuke nyagasana mpabarire mbonera inyembe mu cyarire sinaseka imbohe mfite umutima uboshye ese nabore mbivuge uburyo nabaye umushire inzozi ni nyinshi zazimiye kasi n'imyaka unabonetse ndasaba rurema mbabarire niyite injuru narahiye sinaziraga kwiyumva naziraga kumva ko ndi mukuri sinakozwaga kwiyima sinamenye iminsi burya kari migari niba kubeshye ibyo uzi by'isi ubyubake imbere ni heza wajya ku meza yaba muri feza niba kubenge guhatiriza abari n'itibye abawe n'abawe n'abanjye gusa ibyo nzi ni break up mpora n'inzozi zo kubinga gari ingendo nkazigira ngari mbona ko sikosi nayo byose nkanarira isosi batuzapfana inzozi we niwapevereye isi babwire nawabuza banyitero utikanga imbere nawavuga natsinze ndi kwipanga nasiraga kwitanga ibyo ngezeho babisanza bazaga banakira kandi uko mompa babishaka sinihutisha time ngo mbereke konteniti sinaseka imbohe mfite umutima uboshye ese nabore mbivuge uburyo nabaye umushire inzozi ni nyinshi zazimiye kasi n'imyaka unabonetse ndasaba rurema mbabarire niyite injuru narahiye sinaziraga kwiyumva naziraga kumva ko ndi mukuri sinakozwaga kwiyima sinamenye iminsi burya kari migari yes tugana ku musozo ni ubuhe butumwa ushobora gutanga ushaka kubwira abakunzi bawe ndetse n'imigabo n'imigambi ufite muri uyu muziki nyarwanda ya ubutumwa nakomeza gutanga nibakomeze ewan keep your eyes on man bakomeze bashyira amaso yabo ku gihe n'amatwi ewan ku buryo ibintu bigiye kubera ko ibintu bigiye kuba byo birarenze bro birarenze amavideo ari inyuma ngaha mu gikoni ni menshi kandi tunahanga turayadropinga bitarimo n'ubugambo no kuvuga ngo album nayo iri mu nzira man no kuvuga ngo ngiye ibintu nateguye ndishuwa neza ko abo people banje bumva ibyanjye bazabyishimira tu nge ntabasha kubwira aba people bari kunyumva aka kanya kuko twebwe turi tayari yo kubaha boro nyinshi cyane kuko injyana zose turazikaraga nta njyana n'imwe itunanira muri life reka nayo niyo mpamvu tugomba kubaha imiziki ikubiye kenshi cyane papa yeah for sure. yes urakoze Shami Shainy ni hehe abakunzi bawe cyangwa se umuntu ukumvisha ubu ngubu ashobora kuba yagusanga n'imbuga zigiye zitandukanye kuri YouTube right now niyo mbashije kuba mfite aka kanya muri kiriya cyumweru ndi guteganya ko ninjya kudropinga ziriya video umuziki wanjye uzaba uri ku ma platform yose acuruza umuziki that's why nyine abakunzi banjye aka kanya hano baba bari kumfatira ni kuri YouTube bumva nyine ibihangano bigiye bitandukanye kuko already hariho bore ebyiri umushire kumwe na Antio League izindi zo ziraza kubagaho muri uku kwezi turimo kabisa icyo nabizeza cyo nicyo ngicyo kabisa big man. Yes
Yeah, sure. wakoze cyane Shami Shainy kubana n'Ikosora Radio. Yeah, man, murakoze cyane papa. Yes, yari ishimwe Benimana. Yeah, big man. Much respect, pap. Yeah, ja, bless. For sure, big man, papa. Yeah, man. rero nyuma yo kumva ikiganiro ishimwe Benimana yagiranye n'uyu muraperi bamwita Shami Shainy, yagiye agaruka kuri byinshi, yagiye amubaza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye. Ndakeka nawe hari ikintu wamenye kuri uyu muhanzi, ndetse hari byinshi wamenye ku rugendo rw'uyu muhanzi, inzira agenda anyuramo, ibimugora, ndetse n'imishinga afitiye abakunzi be muri rusange. Ikiganiro cyo cyitwa Impano Idasanzwe. Jewe mubana ni Uzimale, radio ni Ikosora. Ushobora kudusura uciye ku rubuga www.ikosora.com. Ikiganiro cyo nakagaruka, mukomeze kubana natwe ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye.